Kuwa 11 Werurwe 2011 Ubuyapani bwahuye n'imwe mu mpanuka zikomeye mu mateka yabwo. Ubutaka bwanyeganyijwe n'umutingito ukomeye wa magnitude 9.0. Uwo mutingito wakuruwe n'umuraba wa tsunami winjiye ku nkombe, usenya imijyi n'imidugudu, utwara ubuzima bw'abantu barenga 15,000. Mu minota mike gusa, imyaka myinshi inkuta zari zarubatswe ngo zirinde tsunami zagaragaje ko zidashobora guhangana n'imbaraga z'umuraba wa tsunami. Kugira ngo urusheho kumva neza ibyo ngiye kukubwira, reka mbanze nkubwire tsunami cyari cyo. Nitwa Ngendahimana Daniel, ikaze kuri Bona Kuri. Tsunami ntabwo ari indirimbo ya Ranab, urabyumva? Ni umuraba w'amazi menshi ushobora kuva mu nyanja ugatera ku nkombe, ugatwara amazu, imodoka, amato n'ubuzima bw'abantu mu kanya gato bukababura hagendeye. Ariko tsunami ntabwo iba ari umuraba usanzwe nk'uwo mu kiyaga cya Kivu. Icyo ni ikiyaga giherereye mu Rwanda, Sugira Rwanda. Tsunami ni igikorwa gitangirira kure munsi y'amazi, ahantu amaso y'umuntu atabona. Ni urukurikirane rw'imiraba ikomeye y'amazi iterwa n'ihinduka riba munsi y'inyanja cyangwa hafi y'umusozi w'inyanja. Ubundi ijambo tsunami rikomoka mu Kiyapani tsu, bisobanura icyambu cyangwa ahantu amato ahagarara. Naho nami bisobanura umuraba. Ni ukuvuga ko tsunami ari umuraba ushobora kugera ku byambu no ku nkombe ukagira ingaruka zikomeye. Mu nda y'isi hari ibice by'ubutaka byitwa tectonic plates. Ibi bice bihora bigenda buhoro buhoro. Abize geography turajyana. Turi kumwe, rimwe na rimwe bibiri muri byo bihurira munsi y'inyanja bigasekurana. Iyo bisekuranye, imbaraga zabyo zigahura, bituma igice kimwe gisimbuka bitunguranye, hakabaho umutingito. Uwo mutingito ushobora gusunika amazi menshi mu nyanja, agatangira kugenda yerekeza ku nkombe. Icyo gihe rero nibwo tsunami bitangiye gutsikiza. Iyo tsunami yegereye inkombe, amazi arirunda, agakora umusozi uruta wa Karisimbi wo mu Rwanda. Mbibutsa ko kuri Bona Kure n'ubundi twakoze ku mateka y'uwo musozi. Nusoza iyi documentary uhite winyabya gato ukurikirana ibyo navuze ku musozi wa Karisimbi. Reka dukomeze rero na tsunami. Tsunami irazamuka, ubundi yamara kuba ndende, amazi akisuka ku nkombe. Niyo mpamvu umuraba ushobora kuzamuka ukagera kuri metero nyinshi ukinjira ku butaka. Kugira ngo wumve ko atari Ubuyapani bwajegejwe na tsunami, kwa 26 Ukuboza 2004 umutingito ukomeye wabaye munsi y'inyanja hafi ya Sumatra muri Indonesia watangije tsunami ikomeye. Abantu barenga 200,000 barapfuye, abandi baburirwa irengero. Warasadi News. Kwa 11 Werurwe 2011 Ubuyapani nabwo bwahuye n'umutingito ukomeye wa magnitude 9.0. Uyu mutingito watangije tsunami yibasiye cyane inkombe zo mu majyaruguru y'iburasirazuba bw'igihugu. Imijyi n'imidugudu yarasenyutse, amazi yinjira mu butaka atwara amazu, imodoka n'ibindi bikorwa remezo byarahangirikiye cyane. Nyuma y'iyi mpanuka, Ubuyapani bwatangiye uburyo bushya bwo kurinda inkombe, harimo inkuta nini zo gukumira tsunami no kunoza uburyo bwo kuburira abaturage. Ni ukuvuga ngo tsunami kimara kwibasira Ubuyapani, imijyi yo ku nkombe ya Miyagi, Iwate na Fukushima yasigaye ari amatongo. Inkuta zo ku nyanja, amarembo n'ibindi bikoresho byo kurinda abaturage byarengewe n'amazi kuko tsunami yari irenze ubushobozi bwabyo. Abahanga mu Buyapani bahise batangira kwibaza ibibazo bikomeye. Ese ni gute umuntu ashobora kubaka urukuta rwahangana n'amazi y'inyanja? Icyo ni ikibazo bibajije. Nyuma y'ibiza, Ubuyapani bwatangiye gahunda nini yo kongera kubaka uburinzi bukomeye ku nkombe z'inyanja. Hashyizweho uburyo bushya bwo guhuza ibikorwa by'ubwubatsi n'izindi ngamba zirimo kwimura abaturage ahantu hatateza ibibazo. Ubuyapani bwahise bufata umwanzuro wo kubaka inkuta nshya zongerwa uburebure n'imbaraga. Bashyiraho amarembo manini afunga imigezi n'ahandi amazi ashobora kunyura mu gihe tsunami yabije. Abubatsi bakoze ibirenze kubaka urukuta gusa. Bagombaga gutekereza ku imbaraga z'amazi, umuvuduko wayo n'uburyo ashobora guca munsi y'inkuta. Hashyizweho uburyo bwo gukomeza imfatiro, kurinda ko amazi atobora hasi y'urukuta no gukoresha ikoranabuhanga mu gucunga amarembo y'amazi. Mu gihe amazi aje bitunguranye, inkuta zigahita zihuza, amazi akaba atakinjira mu mujyi. Urabyumva? Ariko kubaka izi nkuta n'ibyabaye ibintu byoroshye. Byasabye imyaka myinshi y'ubushakashatsi, amafaranga menshi ndetse n'imbaraga z'abahanga mu bwubatsi kugira ngo wongere kubaka inkombe zari zarashegeshwe n'akaga ka tsunami.
Mbere yo kuzamura urukuta, abahanga babanje gusuzuma neza ko tsunami yo muri 2011 yagenze. Barebye aho amazi yageze, uburebure bwayo, umuvuduko yari ifite ndetse n'ahantu inkuta zari zarasenyukiye. Basanze ikibazo kitari gusa kuba inkuta zari ngufi, ahubwo ko imiterere yazo itari yiteguye guhangana n'imbaraga z'umuraba urenze ibyo bari barateganyije. Nibwo hatangiye igikorwa cyo kongera gutekereza ku buryo bushya bwo kurinda inkombe. Intambwe ya mbere yabaye gukomeza umusingi w'izi nkuta. Abubatsi bari bazi ko urukuta rurerure rutagira umumaro iyo rudafite umusingi ukomeye. Amazi ya tsunami afite imbaraga zo gutwara ubutaka buri munsi y'urukuta, bigatuma rushobora gucika cyangwa kugwa. Niyo mpamvu bashyizeho imfatiro zikomeye cyane, bakoresha amabuye manini, ibyuma bifata beto ndetse n'ibindi bikoresho bigabanya ubushobozi bw'amazi bwo gusenya. Aha niho hakoreshwa uburyo bw'ubwubatsi buzwi nka score protection. Ubwo buryo bukaba bugamije kurinda amazi gutwara ubutaka munsi y'urukuta. Aba engineers murabizi. Nyuma yo gukomeza imfatiro, hatangiye kuzamurwa urukuta ubwarwo. Abakozi bakoreshaga beto nyinshi n'ibikoresho bikomeye kugira ngo bubake inkuta zashoboraga kwihanganira igitutu kinini cy'amazi. Izi nkuta nizubatswe gusa kugira ngo zihagarike amazi, ahubwo zagombaga no kugabanya umuvuduko wayo igihe tsunami iri kuza ishaka gupfumura ngo ijye ku butaka. Tsunami ishobora gushaka inzira aho amazi anyura. Niyo mpamvu hashyizweho n'andi mabwiriza arimo kubaka amarembo manini afunga imigezi n'ahantu amazi ashobora kunyura akajya mu mijyi. Ayo marembo akomeye yakozwe ku buryo ashobora gufungwa vuba igihe habaye ubutumwa bw'uko tsunami iri kuza. Mu bihe byashize, amarembo menshi yasabaga abantu kujya kuyafunga n'intoki. Ibintu byashoboraga gutuma bari bagiye gutabara nabo bahura n'akaga. Ariko nyuma ya 2011, Ubuyapani bwatangiye gukoresha ikoranabuhanga rifasha gufunga ayo marembo mu buryo bwihuse kandi butekanye. Usibye inkuta, Ubuyapani bwahinduye imiterere y'imijyi yibasiwe. Amazu yubatswe bushya yimurirwa ahantu harehare kugira ngo abaturage batazongera guhura n'amazi mu buryo bworoshye. Imihanda yarazamuwe, ibimenyetso byo gutanga amakuru y'inabaza birongerwa, ndetse abaturage bongererwa ubumenyi ku buryo bwo guhunga igihe habaye tsunami. Urabyumva? Nyuma y'imyaka myinshi bubaka, inkombe z'Ubuyapani zatangiye kubona indi sura. Ahantu mbere hari haragiye amatongo, hatangiye kugaragara inkuta nini za beto, amarembo agezweho ndetse n'imijyi yongeye kubakwa. Ariko nubwo izi nkuta zagaragaje ubushobozi buhambaye, abahanga barakibutsa ko nta rukuta na rumwe ku isi rushobora gutsinda burundu imbaraga z'ibiza kamere, harimo na tsunami. Uyu munsi, iyo urebye inkombe z'Ubuyapani, izi nkuta zigaragara nk'ikimenyetso cy'igihugu cyahuye n'ibiza bikomeye ariko cyongera kwiyubaka nubwo isaha n'isaha baba baryamiye inkono ishyushye. Ngayo nguko rero iby'inkuta zo mu Buyapani zubakiwe guhangana na tsunami. Njye nitwa Ngendahimana Daniel, duhorane kuribona kure.